Reka twongere tubifurize ibihe byiza mwe mwese mukomeza kudukurikirana umunsi ku munsi. Reka twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Reka twizere ko mwe mwese mudukurikirana muri hirya no hino ku isi, mukomeje kugenda munyurwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho buri munsi, buri munsi, buri munsi, aho tugenda tubagezaho amakuru atandukanye ajyanye n'imikino, birumvikana abagezweho muri aya amasaha. Ni ikiganiro maze kumenyera ko akenshi mba ntari inge nyine. Uyu munsi ndi kumwe na mugenzi wanjye bamwita Alexandre. Bimeze bite, kapo? Turashima Imana, turashima Imana ko nta iminsi igenda yicuma uko bigenda gutya. Bimeze neza. Cyane cyane. Imvura nabonye muri Kigali itameze, itoroshye habe na gatoya. Imera uko ubishaka kose, ni uko nabonye mu ntara aho, ariko nabo batangiye kuyibona. Ariko ni ikibazo. Ejo bundi nagezeyo nsanga batangiye kuyibona mu cyumweru cyo ndumva gishize, nabo bayibonamo gake gake gutyo. Ikibazo gihari i Kigali, imvura irimo iragwa, ariko mu ntara ugasanga hari ahantu imvura yabuze kandi bayikeneye. Oya, twese tuba tuyikeneye buriya, ntitukavuge ngo mu ntara nibo bayikeneye. Hano si Kigali murahinga? Iri vumbi urabona ritakwica urebye nabi. Nabonye ko ibintu ugura byose n'ibitoki n'ibirayi byose biba byaturutse iriya hepfo. Niho bituruka, ariko natwe tuba tugakeneye gake, ntiwavuga ngo ntitugakeneye. Tugomba kureba aho bikenewe cyane ni hehe. Igifu cyubahwe kabisa. Ya, bamaze kubyumva rero, ni twe tugiye kubagezaho amakuru y'imikino agezeho muri aya masaha. Ni amakuru turi buze guhera muri ekipe ya Rayon Sport. Birumvikana ekipe ya Rayon Sport itari kwitwara neza. Uraza kumenya ikibabe cyamaze guturika, hamaze kumenyekana byinshi bitandukanye biri gutuma ekipe ya Rayon Sport igenda yitwara ukuntu yanakwitwara neza ugasanga bisa n'ibyagoranye. Byose byamaze kujya hanze. Witwa Paul Muvunyi yahoze ayobora ekipe ya Rayon Sport, uyu nguyu ushobora kumubona muri ekipe ya Rayon Sport agarutse afite izina rikomeye cyane muri komite. Uraza kumenya ngo ese ibi byo byaturutse ekipe APR Football Club na Adil Elad Muhammad, ibiri kubavugwaho ni agahomamunwa. Ese bimeze bite? Adil yaba yarageze muri FIFA? Ese operasiyo yose imeze ite? Adil amaze gutereka hanze ukuri kw'ibyabaye n'andi makuru atandukanye. Birumvikana turaza kugerageza kuyazenguruka. Ngira ngo Alexandre tubaza no guhereza abantu umwanya baduhereze ibitekerezo byabo, birumvikana. Byo birakenewe cyane, kuko ndabona uyu munsi turaza kugira ikiganiro kinini, ko uyu munsi dufite byinshi byo kuvuga, ko habayeho ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi turaza gukenera abantu baduha ibitekerezo, turaza kwakira amatelefone. Turaza kwakira amatelefone kabisa, hanyuma tugende twanariza muri rusange. Ubwo rero reka tubanze twamamazeho gatoya, hanyuma duhite dutangira n'ikiganiro cyacu. Birumvikana kubera ko umwanya dufite wo usa n'aho ari muto. Reka nkwibutse ko ukeneye interinete yihuta, nyaboneka gerageza ukoreshe Mango 4G. Mango 4G, ibintu byose bigende neza cyane, hanyuma ukomeze enjoying na internet iri unlimited kandi izagufasha kugenda wijyana n'isi igezweho. Birumvikana niba ukeneye kwiga indimi utahora mu rurimi rumwe, wagana Actions and Languages Driving School. Ngaba bazagufasha kabisa kugenda umenya indimi zirimo Igifaransa, Igishinwa, Icyongereza ndetse n'Ikidage. Ubwo rero bagane bagufasha mu buryo nawe wifuza. Minerval ni make cyane, wagira ngo ni nk'ubuntu, ni nk'ubuntu bro. Nahoze mbona nawe ibintu by'indimi byaragucitse. Indimi zo ni ngombwa kuzimenya. Nyarukirayo rero. Mu rurimi nk'urw'ihene, urumva ibyo bintu bizavamo. Nyarukirayo, nyarukirayo. Ururimi rwo ni ingenzi muri iyi si tugezemo, ntumenye aho ejo uzabyuka wisanze. Nyarukirayo rero awe bagufashe kumenya nk'Igishinwa kabisa. Ni ukugenda uvuga, ari ukuvuga ngo Trump. Gira Kabisa. Ubwo rero nahoze mbona abafana b'ikipe ya Rayon Sport bibaza impamvu ikipe ya Rayon Sport yatsinzwe n'ikipe ya Musanze Football Club, ndetse n'ibindi biri kugenda biyivugwamo kugeza ubu. Rero Alexandre, ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sport ntabwo yitwaye neza, ariko amakuru mfite ngo ni uko hariya i Musanze naho ngo hashobora kuba hari impamvu nyinshi zigera nko muri eshatu zatumye ikipe itsindwa. Iya mbere, ekipe ya Rayon Sport ngo yageze i Musanze mu masaha mabi cyane, hanyuma igihe yakoreye imyitozo byonyine ngo ni igihe ekipe ubundi ugiye kubara amasaha ngo yakoze imyitozo n'amasaha yakiniyeho umupira, bisa naho ngo bihabanye cyane, ku buryo bavuga ko yagiye gukina match isa n'iyananiwe. Bakavuga bati ekipe ya Rayon Sport igiye gukina match isa n'iyananiwe. Ariko abantu bakibaza, ekipe nka Rayon Sport kubera iki yageze i Musanze yakerewe? Kuva i Kigali kugera i Musanze ni amasaha 2. Byatewe n'iki? Ejo twagiye tuvugana n'abafana benshi b'ikipe ya Rayon Sport, ariko abenshi numvaga bavuga yego niyo mpamvu irimo yo kuba abakinnyi ngo babe bananiwe, ntabwo bigize bahagera kare ngo bitegure match neza nk'uko ubundi bisanzwe bigenda. Ariko numvishe bavuga ko hari ikibazo ngo buriya ngo umutoza numvishe batamwishimiye cyane. Numvishe bavuga ko umutoza rwose adashoboye. Sinzi neza uriya mutoza nimba nawe hari ibibazo afite, nawe ni ukongera bakamwigaho cyane, ko numvishe abafana bavuga ati Rayon nta mutoza ifite rwose. Ariko se muravuga ngo Rayon Sport nta mutoza ifite? Ikipe ya Kiyovu Sport ibintu byabaye? Oya, ntitukarebe ikipe ngo tuzitiranye. Gute se? Sibyo. Aya ni ama ekipe. Uko ngo zagize. Aya ni amakipe afite amazina byose: Kiyovu Sport, Rayon Sport, APR Football Wese yireba Club, ukwe. Kiyovu, Buri wese AS yireba ukwe. Kigali, Polisi, urumva? Nahoze mbona hari akantu kahoze gacicikana kandi kanditswe n'umuntu usanzwe n'ubundi ari umunyamakuru ukomeye yitwa Nsengiyumva Sidik, ni umunyamakuru wa ABNB FM, tunamushimira cyane, mugenzi wacu rwose ugenda uduhereza updates. Ejo ni umufana ukomeye cyane buriya wa Kiyovu Sport uyu nguyu. Yaranditse ati "Breaking news", ati perezida wa Kiyovu abwiye umutoza ngo mu gitondo aze ahabwe ibaruwa imwirukana. Muri Rayon Sport rero naho umutoza agashobora kuba ngo araza kuguhambirizwa da, ngo ntabwo ari kwizerwa neza uburyo ari kwitwara. Ibyo ntabwo wahita ubiconfirma nyine, ibyo ni amagambo y'abantuzo Kiyovu Sport ishobora y'abafana. kuzibara simbona Gasogi bitatu. Oya, Gasogi ko Niko. yagutsinda Gasogi? Siko. Buriya ni ikipe ikunda kuza ikaza igatungurana. Kare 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 kare. Ntabwo ari ibintu bigize. Niko. Njye ni ibintu njye nsanzwe Siko. menyereye rwose. Uzi ko Sibyo. Gasogi iri mu cyiciro cya kangahe buriya mu makipe yo mu cyiciro cya mbere? Kwa kundi nyine umuntu agenda agakadira ama ekipe, Oya, wayashyira Gasogi mu cya kangahe? Gasogi ariko igira mu mwanya igifata. Ukeka ko uyifata nk'aho ari ifu buri wese agenda agafatira uko yiboneye? Gasogi ni ikipe ikomeye buriya, nubwo tuyigira tuyisuzugura. Niko. Haze mbona rwose abantu kuri social Kuba media basaze. Kuko ntabwo basoza shampiyona yose rwose. bari undefeated, ibyo ntibishoboka, unbeaten. Ibyo ntibishoboka, hari ikipe zimwe zigomba kuza zikabakora mu matwi. Atari Gasogi ariko. Ejo bundi uzajya kubona Sunrise cyangwa Rwamagana ziri ku myanya y'inyuma zize Nicyo kibazo nyine, nacyo bavuga ati Ibyo uyu mutoza arashoboye, nicyo kibazo nyine, kuko ikipe nk'iri gutsinde. Ntabwo wasoza Ikibazo shampiyona gikomeye yose cyane. buriya ni beaten. Kiyovu Sport Sibyo. nayibonye mu kibuga ndibaza. Ahubwo shampiyona yo mu ikipe. Rwanda turayibona iri kujya he buriya? Niko. Sibyo. Ati ikipe imeze ite? Nahoze mbona kuri social media abantu basize baravuga ati udafana Musanze ntutazi iby'umupira pe. Yitwa umwe, ni iminsi tugenda tunyuramo, yitwa umwe umwene gitori amaye amazina aranga, ati utazi Musanze rwose, utazi udafana Musanze, arayitaginga ni utazi iby'umupira pe. Ati merci Musanze, oh ubu se Bigaragara ko rwa Rutabura arabyuka aha mwaka byara, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Bigaragara ko ejo Rayon Sport bayitsinze rwose, bayiconvinca rwose, bayemeje. Bayiconvinca? Harimo ikipe usanga bayitsinze, ariko n'ubundi yagiye kugenda abantu bamwe barimo nk'ubusesenguzi bwari bwakozwe n'abanyamakuru, bavugaga ko Rayon Sport buriya batayizeye neza ko iri buze kuhacyura amanota 3. Ubundi bavugaga ko ishobora kugenda ikahanganyiriza, ko kiriya kibuga ngo ntabwo. Ukuntu kimeze, byibuze ntabwo Rayon Sport ikunda kukigiraho amahirwe menshi cyane. Ariko ntabwo ibyo ari urwitwazo, bose bagikiniyeho. Niko. Niko. Oya, byo ntabwo wabigira urwitwazo ku ikipe ishaka igikombe. Urumva birimo biragenda bishyira ahantu habi. Ubundi yari iyo itsinda uyu mukino yari kuba ishyizemo ikinyuranyo gifatika, nk'uko ubu ngubu nka APR yabonye iyo inota. Niyo ngo APR iramutse APR byo ndabona ubu rero byakomeye. Iramutse itsinzwe umukino umwe wonyine, APR igatsinda, byaba biyishyize muri manga. Byo muri APR ndabona byakomeye. Ibi ntabwo ngenda buze kubisoma kuko ni inkuru ziri ku kinyamakuru cyitwa ingenzonyayo.com. Ntabwo ari amakuru twapfa kuza aha ngaha ngo tuvuge, ntabwo tuzi ngo koko ibintu banditse bafite source. Ni ibintu bikomeye cyane, ntabwo ari ibintu byo kuvuga. Bo harimo tubarangire mugende mubikore ku ingenzonyayo.com. Iyo operasiyo ya APR tunayireke, tuzayigarukaho twamaze kubona amakuru nyayo twikuriyemo imbere, kuko ntabwo ari ugupfa kwivugira ibintu nk'ibi ngibi. Bavuze ibintu rwose ukabona ko rwose biteye n'ubwoba. Aha ngaha n'umwe yafungwa urebye nabi, ni ibintu bikomeye cyane banditse. Rayon Sport bambe APR y'ibyayo Banditse biragoye. ibintu, my friend. Ariko APR buriya ntiwanayirenganya nawe se, niba nta mutoza ifite ubu Umutoza ngubu. iramufite, nta mutoza ifite. Umutoza se uriya wari wungirije? None se umutoza unakomeye ahubwo, buriya ngo uriya azi icyo bita kujera vestiaire. Kuyijana, ariko n'ibyo byose yari yungirije uriya ntabwo yari yagira. Uriya Uriya aracyari mu buriya igerageza. Ukurura amakuru neza wumve. Uriya mutoza ahubwo arakomeye, ngo niyo muntu uraje urebe. Uriya ari mu igerageza. Ariko banza urebe n'ikipe afite, uzi ko ararenze uriya mazu n'ikipe Niko. afite. Uzi ko ngewe umwaka ushize baravuga bajya kuvuga nk'umunyamakuru ngo urabona ngo APR ngo nta hantu izagera, ngo nta kintu izakora, ahubwo ndabona igikombe iracyisubiza. Iracyisubiza, bamaze imikino Siko ingahe? iracyisubiza? Hashize imikino ingahe babona amanota 3? None se reba ibintu Ntiyarahari, bavuze. ntiyarahari. Ikintu ngenderaho, Ntiyarahari. reba, ikintu ngenderaho ni kimwe. Reba uko ibintu bavuze, uriya amakipe uburyo yaguze, urumva banze ngo amakipe uburyo yaguze, ikipe ya APR ishobora kuba yarakoze nk'impinduka z'abakinnyi batatu, ariko amakipe yose abanyamahanga yaraguze. Rayon Sport yararunzemo, ifite ba Paul Were, ifite bande, ariko ukibaza ngo ikipe igenda igahagama ikipe ya Kiyovu Sport yatsinze Rayon Sport ibitego 2-1, ikaza ikaba iri kurushwa amanota agera kuri 3 yonyine n'ikipe ya mbere. Uzi ko ni match imwe ibahuza, ni match imwe ibahuza gusa bikaba birarangiye. Ni match Ubwo yonyine. Naje kubona iyi ekipe ishobora gutwara iki gikombe, iracyisubiza tu, iracyisubiza. Oya, nta kiri butware. Murebe neza, murebe neza, kuko amakipe arajenjetse, bro. Nta Ni kiri butware butware, kuko ubu ngubu ntiwapfa kumenya ngo None se- shampiyona irajya he cyangwa ngo Oya, reka tujye izagitwara. tureka, reka tujye tuvuga ibintu uko biri turi Bose kubibona. urabona barajenjetse. Ntabwo Bose bari mu nyine nicyo ndi kukubwira. manegeka. Ntabwo kumva ikibazo ndi kuvuga njyewe. Ni ukuvuga ngo shampiyona igiye gutangira, abantu baravuga bati iyi APR itagura, iyi APR twabonye uyu mwaka. Oya, APR Hanyuma urebye, ni tukabona isanzwe imeze ubundi. amakipe nka Rayon Sport, tukabona amakipe nka Kiyovu Sport uburyo ari kugura. Oya, Ese Rayon APR Sport yo ni izakubitira? Njyewe Rayon Sport umunyamakuru nta Regis kantu tuyisanzura. Regis namwiyumviye aravuga ati iyi APR nta kintu izakora, umwanya wa hafi izabona ni umwanya wa 10 muri shampiyona. None ndimo ndabona ishobora gutwara iki gikombe, iracyisubiza. Oya, APR niko ariko isanzwe imeze, n'ubundi niguze ntabwo igura abantu benshi cyane nka nta gaciro Nyine ariko Sibyo? ifata abanyarwanda beza ikabaterekamo. Uyu mwaka ntabyo yakoze. Uzi ko aricyo kibazo barivuga. Buriya Uyu mwaka ntabyo yakoze. Nyine reka twitonde turebe. Urumva? Turebe ahantu biri buze Niyo mpamvu umuntu kwerekeza. Ashobora kuvuga ati aya makipe nakomeza kujenjeka, ikipe iracyisubiza, iracyisubiza da. Oya, kugitwara ubu ngubu ntiwamenya ngo ni he kiri bujye. Oya, icyo nkubwira Gutungura ejo bundi na icyo Gasogi nkubwira igihura. Banza urebe ngo ikipe batangiye bavuga ngo izagira iki, izagira icya, ikaba iri Oya, mbese ubu ngubu Ah, niko. Reba bya birarane byose, ndakeka nta kirarane Ubu gifite. ngubu umva, urutonde turaje turusome. Uretse Gasogi United n'ikipe ya Kiyovu Sport, ikiraniro ifite nacyo APR ifite. Niko bimeze. Ah, my God. APR ifite ikihe kirarane? APR ifite ikirarane na Rayon Sport ikagira ikirarane, niko bimeze. Marine ifite ikirarane, AS Kigali ifite ibirarane bibiri. Uko gahunda Ahubwo zimeze. Byaterwa buriya n'ibirarane bafite, kuko nibyo bishobora Byaterwa ifite gusobanura zifite ntuzi ibirarane we. Yes, rero reka dusome ibitekerezo by'abantu benshi cyane kabisa bagiye batandukanye. Yitwa Niyonzima Theoneste ati mbakurikiye nibereye hano hirya. Ati bavandimwe bakunzi ba Kiyovu Sport, ati ingunguru iri mu busa niyo yatubujije kumva neza aho igikombe cyagiye. Muze iyo ngunguru tuyipakire umuzigo utuma urusaku. Urusaku rwayo ruhagarara. Yitwa Sidi Niyonzima Theoneste. Hanyuma Muneza Clovis ati: "Ndabakunda cyane kabisa." Ati: "Nimero mu Kamenge." Ati: "Mukomeze mutugezeho ayo makuru neza cyane." Ati: "Nitwa Nza Ndacyayisenga." Ati: "Ndabakunda cyane kabisa." Ati: "Nitwa Prince." Ati: "Mukomereze aho ngaho basore." Ati: "Nitwa ni ibitekerezo byinshi cyane banditse kabisa, banditse. Ariko buriya kariya kantu kariya kantu ejo bundi perezida wa Rayon Sport yavuze, kariya kantu yavuze ngo abafana ntabwo bakiza ku kibuga cyane. Ubundi mbere barazaga bagateza umurindi, ugasanga n'ikipe yawe nayo igize intuza avantage, ugasanga iragize Yarabeshye. no mu gutsinda kwayo iragize. Ntabwo abafana bakitabira mu ntuza, muri stade. Yarabeshye. Umufana wa Rayon Sport aba ahari toujours. Oya, ntabwo Ariko warebye bakiza match? nk'uko bisanzwe. Warebye match? Oh, twari turiye tuhashinze None se amavi ni ukuvuga neza. ngo umufana wa Rayon Niko. Sport, dore n'ubu ngubu singaya amafoto, singaya do wabonye? Oya. Ingoma ziri kuvuga. Ndi kuvuga abafana, yego nyine. Do, wabonye? Fan club turayibona. Iyi ni imwe nkweretse. Ariko mbere Iyi ni imwe nkweretse. uzi mbere umufana wa Rayon Sport wabaga wuzuye muri Rayon Sport mbere si ryari? Mbere ryari? Niko. Mbere ryari? Oya, Ngo ubu ngubu ntiyitwaze umufana. Umufana ngo ntabwo Stade akitabira. Nyine ari kuvuga nyine ni urwitwazo. Umufana asigaye akubita stade kuzura, ntago Niko. ejo bundi ashakira ahandi. Ibintu byo kuvuga ngo umufana ntawe rwose, ibyo bintu byakumbwa na buri umwe wese. Oya, ahubwo abafana ba Rayon Sport niba ku mugani tuyikunda, tugire twitabire. Ndabona Sibyo? Cristiano avuga ngo arajya muri Saudi Arabia. Byakomeye cyane kabisa. Izo ni transfer zindi zigiye kuza n'ubundi mu kwa Niko mbere. Byakomeye. Hanyuma reka tubibutse ko kugeza ubu ngubu muri shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda, ikipe ya Rayon Sport iyoboye, ifite amanota 22. Kiyovu Sport ifite amanota 21. Hanyuma ikipe ya APR Football Club ikagira amanota 19. Gasogi United ifite amanota 18. Hanyuma ikipe ya AS de Kigali ikagira 17, Gorilla 17, Musanze 17, Polisi 17, Mukura 14, Bugesera ifite amanota 14. Amakipe ari mu myanya ishobora kuba mibi cyane, nk'aho ngubu bavuze ngo shampiyona ihagaze yahita amanuka mu cyiciro cya kabiri, harimo ikipe ya Etincelle, ikipe ya Espoir na Kombo Barire ya 15 ifite amanota 8 n'umwe n'ibitego 8. Hanyuma ku mwanya wa nyuma ikipe ya Marine ifite amanota 5 n'umwenda w'ibitego 6. Ngaho nguko rero uko ibintu bimeze muri rusange. Hanyuma reka duhite twambuka gatoya. Muri shampiyona y'u Rwanda byagenze bite? Twambuka, hanyuma twinjire neza muri ekipe ya APR Football Club isa naho itari ikwitwara neza nayo uko bikwiye. Amakuru mfite nuko irimo ishaka uko yagarura umwuka mwiza muri iyi ekipe, kubera ko mu by'ukuri ugiye kureba, Alexander, ntabwo ibintu bimeze neza. Oya, byo ni ukugira bakagera ko uriya mutoza barimo barakoresha ubu ngubu wungirije ni uw'agateganyo uriya. Bagire bashaka undi mutoza wundi uza usimbure Adil, sibyo? Ko naho ubu ngubu uriya uriho n'uw'agateganyo, ntago njye namuha garantie. Bagire bamugire bamushakire wenda aba afite uwundi wenda umwungirije, ariko ntaba ari we mutoza wenyine ugize. Niba kuri wowe ikibazo kibona ko ari umutoza. Ya, umutoza nyine niwe mbona ugize rwose. Nakugira inama yo kuza gushaka amakuru neza muri APR. Amakuru arimo ni uko uriya mutoza nta n'aho azajya noneho, kugira ngo ubyumve neza. Yaba ari ikibazo rero nimba ari ibyo ngibyo. Ikibazo gihari ntabwo kiri ku mutoza. Ukurura amakuru neza, umutoza ngo ameze neza, arakunzwe, ewana byose arabikora. Ahubwo icyo APR ibura ni abakinnyi ngo bamwe na bamwe bagomba kongera muri ekipe, ubundi ibintu bikagenda neza. Ubwo rero reka dutegereze tuze kumenya ikizakorwa muri APR. Adil nabonye amaze kugera muri FIFA, nabyo tuzabikurikirana ku munsi w'ejo. Nahoze mbona ibinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye bigenda byandika. Reka tugane ku musozi. Alexandre, ngushimire cyane, wakoze cyane muri kino kiganiro. Nawe urakoze cyane rwose kutwakira. Ndashimiye.